abasuhuza inshuti bakunzi wa Rayon yacu, aho mwerere hose twizere ko mumeze neza kandi mukomeza kugenda mugubwa neza. Twizera ko igitondo gikomeza kugenda kibabera icy'umugisha, kandi twizera ko mukomeza kugenda mwinjira muri weekend neza. Akaba ari umuhanzi twizeye Imana Donatien akomeza kugenda avuga ati: Rayon Sport nkunda, nzakugwa inyuma, nzagukorera, nzakuvugira, ngira ngo murikomeza kugenda mumwumva. Rero ubwo twizere ko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport aho muherereye hose mucyumva aka karirimbo, ebana kabisa mujye mumenya ko tubazaniye amakuru abagezweho. Uyu munsi tubazaniye amakuru agiye atandukanye akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Turahera ku matransferi yakomeje kugenda agarukwaho ku munsi w'ejo. Turaza kugaruka kuri Muhadji Hakizimana, Christian Ishimwe, Ombolenga Fitina ndetse n'umusore bita Frank w'Umurundi. Turakomeza kugenda tureba ibyabo. Nakomeza kugenda mbabwira ko turi bukomeze kugenda tureba iby'abasore bagiye batandukanye bakomeje kugenda bavuga mu ikipe ya Sport ku munsi w'ejo, harimo uwitwa Muhadji Hakizimana, Ombolenga Fitina ndetse na Christian Ishimwe n'umusore bita Frank guturuka mu gihugu cy'u Burundi. Turakomeza kugenda tureba ibyabo, ese barasinye cyangwa ntibasinye, byose n'ahandi wabisanga atari kuri Rayo yacu. Ku munsi w'ejo nabonaga nakiraga telefone nyinshi kabisa, abantu bambaza bati Modric niwe ukwiye kutumara impaka, tubwire ese bimeze gute, ese bihagaze gute kuri abo basore, basinye cyangwa ntibasinye. Twizere ko rero mugiye gukomeza kugenda musubizwa, ariko kandi nk'uko mubizi duhera ku bitekerezo by'abakunzi bacu bakomeje kugenda batwandikira. Aho ngaho rero murabizi ko ariho tugomba guhera byanze bikunze, kuko abakunzi bacu n'abagaciro kuri twebwe. Niyo mpamvu rero ibitekerezo byabo tuzajya tubirenza ingohe. Uyu nguyu ati ni Dani, ndumva Rayon izabiryana ariko icyabura iracyabura abataka, ndumva defense na mediane izabikomeye ariko nibagerageze bazane n'abataka bakomeye nka batatu. Ubu akaba yitwa Dani, undi yitwa Isaac Nibizi, muvandimwe ko wari waravuze Nibizi Isaac wari warabuze kabisa, ati muri abambere rwose. Uyu nguyu yitwa Twagira Yesu Emmanuel ati rebe yabikoze umuti abakinnyi twari tubakeneye. Undi yitwa Dusengimana Jean Marie Vianney ati murakoze kutugezaho amakuru ya Murera yacu, mukomerezaho turabakunda cyane. Undi kandi yitwa Majyambere Janvier ati yaduhe musaza. Undi yitwa Twagira Mungu Anastase ati Jean Fidel akoze umuti kuri Ombolenga Christian kandi na Muhajiri si mubi. Undi kandi yitwa Isaac Izabayo ati turatsinda. Undi kandi akitwa Ntakirutimana Janvier ati turabakunda. Abandi bagiye batandukanye bakomeje kugenda batanga ibitekerezo. Uyu nguyu ati abakinnyi bavuye kwa Mukeba nta cyizere mbafitiye ariko ni beza, usibye Muhajiri Wirata Jean Fidel nadakorana na bariya ntacyo azagerayo. Ubumwe bw'abareyo bose ni ngombwa nk'uko bimeze ku bumwe bw'abanyarwanda bose. Uyu nguyu kandi yitwa Habineza Dieudonne ati usigaye ukabye koko, basinye. Undi akitwa Nzabarinda Eri ati turabemera ati nshyira ku rubuga rw'abareyo, nyandikira kuri 0788476591, ubundi nkushyire kuri groupe ya Rayon yacu. Aha bakomeje kugenda batanga ibitekerezo. Ati witwa Tangimana ati ndagukurikiye. Aha uwitwa kandi ati aha namubonye. Abakomeza Demokrasi Jean Pierre ati Murera iratunejeje, wabona umwaka utaha bikunze. Nyonsenga Sosten ati mbaye uwa mbere mumpe like
kabisa niyo senga sostene abantu bagera kuri batandatu bakomeza kugenda bamuhalike kubera ko yabaye uwa mbere mu gukora comment kuri inkuru twakomeje kugenda dukora ku munsi wejo Agastory TV ati Obedi ihuye aragusuhuje kandi turabemera ebana Obedi nanye ndakwemera cyane kabisa muvandi mwita Obedi guturuka ihuye twizeye Imana Donasie ati ndahari cyane Donasie twizere ko umeze neza cyane yakabara muvandi wakomeje kugenda akora indirimbo twahereyeho twakomeje kugenda twumva mu kiganiro cyacu reka tugarukire mu kiganiro cyacu tureba amakuru agezweho muri ekipe yambara uburumwe umweru Akaira gasangwa mu mabara abiri Uniyo ati akaira gasangwa mu mabara abiri twizere ko stade amahoro kabisa mu mabara abiri n'ubundi azaba ariyo yiganje muri stade ubururu n'umweru abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bagiye batandukanye mukomeze kugenda mutwandikira kuri WhatsApp tubahe uburyo mukomeza kugenda muguramo amatike nubwo nabonye hari imyanya yamaze gushira ariko mukomeze kugenda mutwandikira tukomeze kugenda turebera hamwe uburyo namwe e-stade mwazaba umuyirimo reka rero amakuru yacu tuyahereye ku nkuru yakomeje kugenda ivugwa ku munsi wejo ariko kandi abantu bifuza kubana natwe kuri group yacu ya WhatsApp mwatwandikira kuri 0788475591 unashaka kubana natwe muri fan club yitwa Rayon twifuza ifite siroga igira iti tuzayibera urumuri no mu mwijima watwandikira kuri 0788475591 reka nyine tugaruke muri aya makuru ku munsi wejo hakomeje kugenda havugwa inkuru nyinshi ku ikipe ya Rayon Sports cyane cyane mwakomeje kugendamo nabikurikira hano kuri Rayon yacu dukomeza kugenda tugaruka kuri transferi zakomeje kugenda zivugwa ku munsi wejo kuri uyu munsi turababwira iki benshi bakomeje kugenda bavuga bati rwose izi transferi ni ibihuha abandi bati nyamara transferi zakozwe ariko nyine abandi bati twebwe tuzabyemera ruko tubonye ikipe ya Rayon Sports ibishyize ku rubuga rwayo ruri official ko aba basore basinye amakuru nababwira nuko aba basore barasinye amakuru rwose njyewe mfite nuko aba basore basinye ahubwo nuko igihe cyo kubatangaza kitaragera ekipe ya Rayon Sports kimwe n'izindi kipe za hano mu Rwanda zakomeje kugenda ziyubaka ngira ngo murabizi ko amatransferi yakomeje kugenda akorwa yaba mu ikipe ya Police ngira ngo mwakomeje kugenda mubona ko yaguze uwitwa Elijah igura uwitwa Ogira Joachim igura n'abandi bagiye batandukanye nk'uwitwa Patience guturuka mu ikipe ya Bugesera ariko abo bose hari n'umwe mwigeze mubona Police itangaza ekipe ya Perse yaguze abakinnyi bagiye batandukanye yaguze Tuyisenge Arsene yaguze abakinnyi bagiye batandukanye hari umusore guturuka mu ikipe ya Kiyovu Sport nawe yamaze kugenda yibikaho nimero 6 ikipe ya Kiyovu Sport bita Fraudwari mugira neza igura n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye ariko se hari n'umwigeze mu ikipe ya Perse ishyira hanze ivuga ko uyu mukinnyi yamuguze umufana w'umwaka rwarutabura kimwe nk'uko muri abo bakinnyi bakomeza kugenda bavugwa muri abo makipe nta ushobora kwegera ngo akubwire ngo ekipe nayisinyiye aba ari ibanga riri hagati y'umukinnyi n'ikipe ntabwo umukinnyi ashobora kuvuga ko yasinye mu gihe ekipe itarabitangaza ubwo rero abantu mutekereza yuko ikipe ya Rayon Sports rwose ngo ibyakomeje kugenda bivugwa ku munsi w'ejo ari ibihuha reka mbabwire ko aba basore amakuru njyewe mfite nuko aba basore bamaze gusinya ahubwo igihe cyo kubatangaza ntikiragera ikindi kandi buriya biramutse ari ibihuha na Rayon Sports ubwayo yabinyomoza ngira ngo murakomeza kugenda mubikurikira hirya no hino ku mbuga za Rayon Sports cyangwa no mu biganiro bijye bitandukanye bya Rayon Sports ari ibihuha na Rayon Sports ubwayo yabinyomoza ariko ekipi ya Rayon Sports nayo yaricyumyeho iricecekera mm-hmm.
icyo wamenya rero nuko aba basore yaba Ombolenga Fitina uyu musore waruhagarariwe na mukuru we bita Abuba Sibomana Tayo akaba ari umusore wakiniye ikipe ya Rayon Sports akaba ari legend y'ikipe ya Rayon Sports waje kugirira ikibazo cy'imvune mu ikipe ya Gor Mahia biza gutuma uyu musore kariyeri ye isa nkaho igenda irangira nubwo yagarutse agakina mu ikipe agiye atandukanye akajya mu ikipe ya Police akava mu ikipe ya Police akajya mu ikipe ya Gorilla ariko uyu musore wo kumumena navuga ko kariyeri yakomeje kugenda irangirira muri Kenya ubwo yavunikiraga muri Gor avunika icyo bita tendre biza gutuma rero uyu musore asa nkuhagaritse umupira akaba ari we waruhagarariye murumuna we Ombolenga Fitina ubwo yarari mu gihugu cya Afrika y'Epfo ari mu ikipe y'igihugu uyu musore no giye akagirana ekipe ya Rayon Sports ibiganiro ndetse baza kwemeranwa Ombolenga Fitina yinjira mu biro by'ikipe ya Rayon Sports agiye gusinya abantu bakomeza kugenda bavuga bati rwose ikipe ya Rayon Sports ngo yabimye amafaranga ngo yakomeje kugenda ngo itange ibice ibyo ni ukubeshya icyo nababwira nuko ikipe ya Rayon Sports ifite amafaranga yo gusinyisha abakinnyi ibintu byo kubabwira rero ngo ikipe ya Rayon Sports ngo yagiye itange ibice ubuse ni byinshi twakomeza kugenda tugaruka gusa icyo wamenya nuko n'umusore bita Franka uyu ni uwo guturuka mu gihugu cy'i Burundi akaba ari umusore wakinaga mu ikipe ya Musonga ati kuri ubu ngubu akaba yamaze gusinya imyaka igera kuri ibiri muri ikipe ya Mbara uburu n'umweru naho ku makuru arebana n'uwitwa Fred Niyonteze uyu ni umusore wese asinyira ikipe ya Mukura ikipe ya Mukura nahoze mbona amakuru avuga ngo yamushimutiye ngo irwama ngo yamujyanye ngo irwamagana imusinyishiriza ikabuga gusa byo nibyo uyu Niyonteze Fred akaba arasinye ikipe ya Mukura ayisinyira imyaka ibiri kuri miliyoni 15 uyu akaba ari umusore washakaga n'ikipe ya Rayon Sports ariko yari option ya kabiri ku ikipe ya Rayon Sports kubera ko ikipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu uwitekereza cyane n'uwitwa Niyonzima Olivier Sefu bavuga ko baramutse babonye Niyonzima Olivier Sefu byaba ari byiza akaza kunganira uwitwa Majari wa Aruna Musa impamvu ekipe ya Rayon Sports ikomeza kugenda ishaka Sefu ndabizi ubungubu hari abantu bakomeza kugenda bavuga ati ubushobozi bwa Sefu ati bwaragabanyutse impamvu ikomeza kugenda imushaka ikipe ya Rayon Sports ngo murabizi ko ifite Majariwa ariko Majariwa nkuko perezida w'ikipe ya Rayon Sports Jean Fidel Wayezu yakomeje kugenda bitangaza yavuze ko ari umukinnyi ariko atari umukinnyi wo kwizera utakwizera ko ari umukinnyi uzagukinira sezo yose ati kubera itu ibintu yakomeje kugenda agaragaza by'imvune akaba ariyo mpamvu ekipe ya Rayon Sports itekereza kuri Sefu ikavuga ati byibuze tuba dufite Sefu tukagira na Majariwa ahangaha twaba dufite ba nimero 6 bazima ikindi ngira ngo murabizi kwitwa Muhire Kevin yakomeje kugenda avuga ati njyewe nzasinyira ikipe ya Rayon Sports ariko nigura abakinnyi nanjye nzakinira ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo uyu musore Muhire Kevin yari ari mu nzove byumvikane ko impamvu yagiye mu nzove ni ukubera yuko isezerano yagiranye na perezida w'ikipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda ryubahiriza isezerano ry'uko bagomba kugura abakinnyi bakomeye abakinnyi bagomba kuza gufasha ikipe ya Rayon Sports kuba yakomeza kugenda yongera kuba ekipe y'ubukombe hano mu Rwanda ikindi wamenya nyine kubirebana nyine n'amatike akomeje kugenda gurwa kuri stade nuko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports mugerageze mukuri muri benshi kubera ko hari abandi kukomeza kugenda mbona amakuru bavuga bati rwose imyanya yuzuye ariko hari n'abandi kubona bari kumbwira bati rwose Modric twebwe turi kugura bigakunda ubwo ibyo byose turakomeza kugenda tubakurikirana turakomeza kugenda tubaha update mu biganiro byacu uko bikomeza kugenda bitambuka twibutse ko match iri ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha 11 ariko ku isaha y'isasta stade izaba ifunguye ibyo ababyiza nuko abantu mwagera kuri stade kare kugira ngo kwinjira bizabe biborohe reka tubashimire iyi ni Rayo Yacu TV ngewe nkuko mubizi mba ndi Modric ariko by'umwihariko ku muntu wakoze subscribe ukibuka gukora ku nzogera reka nkubwire ngo uri umuntu kubahwa kubera yuko wowe ubona ikiganiro bitera ngombwa yuko dukora share umusaza komeza inosa twizere ko umeze neza n'abavandimwe guturuka ijuba komeza kugira ngo tugasitura gukurikiye namwe twizere ko umeze neza ciao ciao